Iyi ni inkuru y'inzozi ariko yabaye impamo. Byose byanyuze mu gutanga amaturo y'isabato ya 13. Mu mwaka wa 2016 aya maturo yakusanyirijwe hamwe kugira ngo afashe kubaka ishuri ry'ubuvuzi muri kaminuza y'abadivantiso muri Afurika. Iyo kaminuza ifite icyicaro mu nkengero z'umurwa mukuru wa Rwanda, Kigali. Imyaka myinshi abayoboke b'itorero mu gice cy'iburasirazuba bwa Afurika yo hagati bashatse kugira ishuri ry'ubuvuzi. Dore ko muri ako karere hari hakenewe ishuri ryiza ryigisha ubuvuzi. Bigitangira, Perezida w'itorero mu buvazuba no muri Afurika yo hagati yashizeho itsinda rishinzwe gushakisha uburyo bwo gufungura ishuri ry'ubuvuzi. Igihe Perezida w'itorero ku isi yasuraga igihugu, yahuye na Perezida w'u Rwanda, maze atumirwa gufungura iryo shuri. Ariko mbere yaho, umushinga wahuye n'inzitizi nyinshi. Abantu bamwe bibajije niba bizagera bibaho. Urutonde rw'ibibazo rwari rwinshi, kuko hagombaga kuboneka amafaranga n'umukandida uzamuyobozi wa mbere w'iryo shuri. Imana yatanze amafaranga y'abayoboke b'itorero hirya no hino. Hanyuma abayoboke b'amatorero ku isi yose bifatanyije mu gutanga umusanzu w'isabato ya 13 muri 2016. Dr. Estache Penicock wo muri Costa Rica wigishaga muri kaminuza ya Montemoreros muri Mexico yasabwe kuyobora umushinga nk'umuyobozi wa mbere, maze arimuka yimukana n'umuryango we wose mu Rwanda. Ariko iyo yari intangiriro, inzitizi zagiye zari nyinshi: kubahiriza amabwiriza, gutegura integanyigisho, guhuza ubwubatsi no gushakisha ibikoresho, kubona abarimu n'abandi bakozi, byabaye ibintu bikomeye cyane. Ariko muri byose, amasengesho yabaye igice cy'ingenzi cy'uwo mushinga. Abayoboke b'itorero bo ku isi yose basengeye umushinga. Itsinda ry'amasengesho ryashinzwe ku murongo kugira ngo abayoboke b'itorero basenge muri Costa Rica na Mexico, aho Dr. Penicock n'umuryango we bakomokaga. Umunsi ku wundi abayoboke b'itorero bateraniraga saa 9 za mu gitondo isaha yo mu Rwanda kugira ngo basenge, ndetse n'abatari abadivantiste barasenze. Umunsi umwe, umugabo aherekejwe n'umugore we batari abayizera b'abadivantiste basuye ahazubakwa. Maze umugabo aravuga ati: dutegereje ko iri shuri rifungura kugira ngo twohereze umukobwa wacu hano. Arasubira ati: turabizi rwose ko uyu mushinga uhura n'ibibazo byinshi, ariko dufite itsinda ry'amasengesho kuri iri shuri, kandi tuzi ko Imana izemerera iki kigo guteza imbere ibitekerezo by'urubyiruko. Amaherezo gahunda yaremejwe, maze inyubako y'iryo shuri itahwa tariki ya 2 Nzeri 2019. Ariko icyorezo cya COVID-19 kiza kubyivangamo. Ibikoresho by'ingenzi byatinze ku mipaka kuko yari ifunze. Ariko igihe ibyiringiro byose byasaga nk'aho byatakaye, Imana yaratabaye, maze hatangwa uruhushya rwihariye kugira ngo ibikoresho byoherezwe muri iryo shuri. Nyuma yo yaguma mu rugo mu Rwanda, itsinda ry'ubugenzuzi bwa leta ryashoboye gusura ibibanza no kwemeza ishuri. Iri shuri ryiteguye kwakira itsinda ryayo rya mbere mu banyeshuri muri Mutarama 2021. Urubyiruko rwamenyekanye nk'abamisiyoneri b'ubuvuzi muri bumwe mu gice cy'iburasirazuba na Afurika yo hagati. Abanyeshuri bashakishwaga ku rwego rw'amasomo n'ubumenyi bw'icyongereza gikenewe kugira ngo basubire, ndetse basubize umuhamagaro w'Imana wo kuba abayobozi mu bikorwa by'umisiyoneri. Ubundi guma mu rugo ijyanye na COVID-19 yatumye itangira ry'amasomo ritinda, maze abanyeshuri mpuzamahanga basabwa kuguma mu rugo kugeza igihe guma mu rugo ivanyweho. Ariko abanyeshuri 4 bari basanzwe berekeza mu Rwanda bo ntibabashije guhagarika urugendo rwabo. Niyo mpamvu bo bagumye mu Rwanda, kure y'iwabo muri Sudani y'Amajyepfo, Ethiopia, Cameroon na Liberia. Amaherezo ishuri ryarafunguye imiryango tariki ya 8 Werurwe 2021. Muri iki gihe rero iri shuri ry'ubuvuzi rirakomeje, gusa ibibazo biracyahari.
ariko abayobozi b'ishuri ntabwo bashidikanya rwose ko Imana ariyo irireba.